ni ureba munda ingumba akabona ishanga rikomeye na kimwe kimunanira arashoboye kandi we ni ureba munda ingumba akabona ishanga rikomeye na kimwe kimunanira arashoboye ariko Abakiriye bashitsi beza Alleluia Abakiriye bashitsi beza Turabakiriye Abakiriye bashitsi beza Bagenzi muze mwicare we muze mwicare mugwe neza turabakiriye bashitsi beza turabakiriye bashitsi muze mwicare mugwe neza bagenzi muze mwicare we muze mwicare mugwe neza turabakiriye bashitsi beza muze mwicare mugwe neza haleluya turabakiriye bagenzi beza muze mwicare muze mwicare mugwe haleluya muze mwicare mugwe neza haleluya Muze mwicare mugwe neza bashitsi beza bashitsi beza turabakiriye muze mwicare mugwe neza bashitsi beza muze mwicare mugwe neza turabakiriye bashitsi beza haleluya muze mwicare mugwe neza haleluya muze mwicare we muze mwicare mugwe neza turabakiriye bashitsi beza bashitsi beza muze mwicare mugwe neza haleluya muze mwicare mugwe neza Hallelujah, muze mwicare we muze mwicare mugwe neza Thank you.
kaga utegere manze mureke ukoma amashe utegere imana yambwe ngo uzagenda mahanga tuzagenda mu gihugu kimwe cyo hanze oya uzagenda mu bihugu byinshi ariko izakugira missionary kurumva ngo izaguhuza n'abantu bakomeye bantu bakomeye uzagenda mahanga kandi yambwe ngo izagu nguzahagarara ikigo gikomeye kivuga butumwa umvise kigo gikomeye kivuga butumwa yes ariko ibintu bibiri yambwiye uzakora haleluya kubwira turi twende ariko mukisha bwana asifiwe haleluya ibindo kanta yavuze no kuri kandi ndashimira imana ko mbonye urambasere biyegereje yansanze ahantu bita kwa Bishop TV sinzi nimba ari wewe ni umubishop ukomeye cyane hariho bimwe yambwiye kandi ambwiye kandi ni umubishop ukomeye hano muri Kenya ndango araza kumuvuga nienda aramunsi bwana si naje musarire mvaga na ndavuga ndereka ndaramire muri grace niwo nkiva ku ikanisa imana yamwishyira hawe icyubahiro ndashima imana ko igiha abantu bayo umwuka wabo wo kurondora Ni ureba munda ingumba akabona ishanga rikomeye na kimwe kimunanira arashoboye kandi we Ni ureba munda ingumba akabona ishanga rikomeye na kimwe Ariko Jean de Dieu bizinde watekereje kino gitekerezo agitekereza ari ku musozi wa Gidurai aho yasengaga kuko gatwakundaga kujana cyane ababizi niho Imana yamuhariyerekwa maze kuri muhereza arambwira ati karatekereza gutangira ministeri ya Good Samaritan kandi izobishingiye mu bikorwa no ndamubaza ati sewa kurabona ko ibyo bintu bizoshoboka natwe twenyine naje nkeneye gufashwa none kuraja kuninjiza mu bintu impossible tuje muri mu kintu cyo gufasha natwe ubwacu tugowe ati ntugire kibazo niko umutima nijwi ry'Imana riko rimbwira ndamubwira ati na mahoro kora icyo Imana yagutegetse no aje kumara ubwoba ndabyibuka arambwira ati ngwino nonoga nkwibwire nkwereke experience na connaissance numara kumpruva nimara kuguprova neza niho wemera ikintu uwo ndiwe uwo tugiye gutangizanya araza arambwira ngo nuku hamwe n'abandi bose bagiye baganira ndibuka hari revera Sebihimba hari umukozi w'Imana shaka hari ba Moise hari Gentile
nabandi bagiye ba founder hari ndabyibuka noneho imana imuha umugisha maze kumuha umugisha atangira igikorwa cya Good Samaritan Ministry cyo gufasha akiri hano muri Afurika icyo mukundira ni ikintu kimwe n'umugabo utaza tiyova ku ihame yashizeho iyo yavuze ati ndakora iki azagikora noneho amaze kugenda ashitse hanze dutekereza ko aza kuba nk'abandi bose akiri hano na makanisa make yatahaye intebe njye wanje yazanye intebe azana n'isaha ahandi yagiye gutanga amaspika ahandi yagiye atanga intebe no ni ikintu ni umutima imana yamuhaye wo gutekereza muri ubwo buryo amaze gushikiriya ndatekereza ati uyu mugabo niyenda nawe azomera nk'abandi basa bagenda yashikiriya agahinduka ariko ashikiriya ahamaze icumweru arampamagara arambwira ati nashitseyo none ga bya bitekerezo tugiye kubikora kuko ari ahantu twashikaga tukicara tukavuga ati uzopfe mfe mfamfe kakurya ku bushuti mfamfe muri icyo gihe cyose kugeza ubu nyine ntabwo arahinduka n'umugabo w'imana basa bavuga ngo iyo ngo hari umugabo ukomeye ngo hari n'umugore ukomeye hamwe na madamu we ni inshuti zanje n'abakozi b'imana noneho arangije haje kuba muri uyu mwaka aravuga ati twakoraga muri vol imwe isa nka ya evangelization habino twakoraga development sociale atari koko numva ko tutahekeraho dushobora gukora Good Samaritan Foundation ariko na evangelization itaretse kuko turabayobokamana yicaye amaze kubinonosora kuko yerekwa rizari ibiryo umuntu abandi bakamusupporting biba ngombwa ko tuba Good Samaritan Foundation arangije kuri ubu niho abantu tubana muri Good Samaritan azaguma kwandika ngo uyu mwaka ngo nibikorwa byinshi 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 ubu nyine dufite ikigo cy'abana b'impfubyi Don Home tukagira impfubyi n'abapfakazi tugasubira kandi tukagira urubyiruko rw'abakobwa vuga cyane numve nuko ni ukuvuga ngo ibyo bintu byose biri muri bitekerezo bya Bishop Jean Ndetse kandi kindi akadufasha umunyamuryango wacu wagize ikibazo niwe muntu wa mbere n'udafite ikibazo niwe muntu wa mbere usugera ku munyamuryango abantu benshi yagiye abasurisha kandi batarwaye cyangwa bameze ikindi ni ukuvuga ngo twenyine hagati yacu nk'abanyamuryango agenda dufasha ni ukuvuga ngo umuntu w'imana imana yo mu ijuru imuha umugisha kandi igumi mukomeze icyo umuntu akurusha uzakimubahire rero kubw'izo mpamvu ngiye gusaba Askofu Benjamin aze amusengere asengere Bishop Jean de Dieu madame n'urugo rwe asengere abaterankunga asengere n'uyu murimo narangiza yicare tuze guhereza umukozi w'imana ijambo karibu Askofu utuje imbere mu masengesho tumusengera dusengera n'uyu murimo reka mbasabe duhaguruke Data mu izina rya Yesu Data mu izina ryawe Mana tuguhimbarije tuguhimbaje kuko ari wowe Mana ibyo twizera nibyo kuri tugushimiye umuteguro wawe n'umuhamagaro uri imbaraga zacu za buri munsi turi hano kubw'umurimo wawe uzi uyu muryango niwe wawushizeho
ushiraho mwene data ikimenyetso cyerekwa muhamagara wacishije mu mugaragu wawe baragashimana simukwira hari hamwe na madamu wenu baragashimana ziruruke muri bo hano muri Kenya baragashimana zibashe kugaragara muri bo nibikorwa byiza kandi data ubahereza andi maboko abashigikira duciye bugufi rero data ubahereze ubushobozi bakubasha kugira ngo gume batekereze neza no kwagura iyerekwa ryabo baragashimana ari inshosi ba muri bo no kwagura batera nkunga uhimbazwe mana uhimbazwe mana dusabiye muri mose abatera nkunga turabasabiye kugira ngo bumve baragashimana sibashemo babashe guheka uyu murimo kumukozi wawe wahaye guheka kugira ngo bazobashe kugera ahantu hakomeye nuko ari wowe wenyine wawushyigikira kandi ukawutegekesha imbaraga z'umwuka wera bitanga urakoze mana kuko twumvise mu izina rya Yesu amen reka dukubitira imana amashi reka